None iyo ni estomac. Noneho ko ndamanyumva n'ukuguru kwagiye. Ariko njyewe ndabona isense yose nubwo avuga ngo ni no kuvuga cyane. Avuga cyane. Kugira gusa. Ah, mukecuru ntuwoza uragabanya. Nzoceceka nabonye abuzukuru. Abuzukuru se bazanwa no kuvuga? Yemwe ga yemwe, abana bagizeye nababuze, sinangiriye ko baza ndababura. None gira nce kaho haruguru wa muturanyi wanje, ndabe ko abana atariho bari. Amaze kuraba wa mukecuru, yemwe we, wa mukecuru. Odi, odi! Karibu. Muraho? Muraho mukecuru? Muraho, muraho se, muraho, ndacyari umuntu. Wameze gute? Nararwaye, nararwaye. Gusa ndi umuntu. Bambwiye ngo waragwaye. Nashize, nashize. Umeze gute none? Naza nsoma hano ndacabona. Ariko uracarahembeye, wowe ukiraba mu gitabo. Buke buke. Emwe, ndabona ukirimwo mama, buke buke. Wagwaye gute? Nakubwira se? Inyama ndibwa hano, nkaribwa hano, nkaribwa hano, nkaribwa. Canke noneho hagera hano nkaba numva neza ndoromye nuko. None ni malariya? Ngasefura, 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 bugaca. Niyo sefu nayo iva kure. Inzara. Inzara nta ntibagiteka. Inzara yaranyishe. Mukazana ari hehe? Inzara yari inyishe we. Inzara, inzara. Namye ngira inzara, inzara irandya guhera itariki 1 ngeza kuri 30. Mutesi ari hehe? Ngo yari yagiye mu ihuduma. Hamye haza umwana w'umuhungu hano aramutwara. Bamye bagenda, ndimo kubona ko uwo muhungu sinzi uwo mwana w'umuhungu. Barasengana. N'umwana None w'umuhungu. namba bari kumwe muri korale? Oya. Aho mu masengesho se ntihagenda abantu bose? Nararwaye kuko ndama numva inzara zose zigiye kuvamo. Dore, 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 dore amaguru. None arihe Mutesi? Azarega amahane yagiye. Cyangwa yagiye gushakira utwurya n'utwunwa. Ubona ko abakecuru babumbwa n'utwo banywa n'utwo barya. Mumeze gute mwebwe hari? We tumeze neza, turaho. Nahise ndaba babuzukuru banje bagiye kuyerera kuva kare, nategereje ko baza ndababura. None ga nciye kuri wa muturanyi wanje, niho ndabasanze. Ko bagira se? Cyangwa meza nzakuraba. Karibu, karibu mama Jolie. Karibu ma. Uzaniye uduta mama. Nari nakugeze. Nzanira mama, nari mfuye. Yo. Nari mfuye. Ihembure. Turebe kwishima. Ibonye amata. Wari ugaze iyo hose? Nibonye amatiza yego. Nari nshize yemwe. Mama we, mpore, mpore. Ariko kandi bazana. Mpore, mpore. None iyo ni estomac. Noneho ko ndamanyumva n'ukuguru kwagiye. Ariko njyewe ndabona isense yose nubwo avuga ngo ni no kuvuga cyane. Avuga cyane. Kugira gusa. Ah, mukecuru ntuwoza uragabanya. Nzoceceka nabonye abuzukuru. Abuzukuru se bazanwa no kuvuga? Yo, turasenga, turakomeza gusoma Bibiliya. Zamurumvumisha we. Yaragukariye cyane, yaragukariye cyane. Oya, ataravuga, azaraca make, azaraca make, avuga buke buke aho. Yakenera ngo ngume mvuge. Bazakugurira iradiyo izivuga uyisubize. Akenera ngo Izishyira amabwire nazo zirashyira tuza tugura. Akenera ngo Nayo ngume nyene yashize mw'ijoro ntuza kuyagura. Aho yazaca make, azaravuga make. Sinambwiye ngo zongurire uburoso bwo koga. Aho. Mama we, utwo nje warushe mu mwanya, uburoso no kugura hehe muri izo? Nimpaka agende kw'isoko ma. Mukecuru we, Uzoja ku isoko. Kw'isoko hariya hirya niyo babugurira. Ayayi. Ah. Urabona? Reka Ugiye. ndebe ngaha ku mabotike ndebe ko ubwo buroso buhari ga wowe ujye ku bashitsi uriko uravuga amakuru y'uburoso, none wavuye ku mata uva ku mwana, none dore ugeze no ku buroso. Nkeneye uburoso. Ukeneye uburoso. Nkeneye n'iwembe yo guca inzara, dore dore, dore, dore. Nta kibazo, ibu Dore. untije za faranga zawe. Njye nabonye wari ufite. Amafaranga mfite. Ai. Amafaranga. Ni gutya. Ndera. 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 Reka ndebe ko tubona. Amafaranga. Tujye kurebera hariya. Ufite ego. Wabonye ikanzu yambaye noneho. Ntakiri muto. Waribonye? Aracyari muto. Narasaza nka batwebwe ngo batwambare. Yambaye. Niko wa. Nukuri nshimye ko waje kundamutsa. Nishimye cyane. Imana ishimwe kabisa. None wari uvuze ngo tuje gango gufata akantu hariya ku muyaga. Nari mvuze ngo tugende ku muyaga. Tugende twicare tuganire. Wari uvuze ngo tuje kuganira. Tuje kuganira. Ariko reka mbanze nkubaze. Tuzi ko ni make uzatangiye gukina. Imace? Oye mace gazo ntitworeka. Tworeka. Oya ntitworeka. Ntitworeka biri bwo ni kituba. Nari ngize nkubaza akantu kamwe. Noneho nari ngize ngo turashaka. Gushaka sindashaka ndacyafite bakuru banje imbere. Bakuru bawe? Bakuru banje batanu. None bakuru bawe nibo bokubuza gushaka. Wabaciye. Reka nibatinda. Ndabacaho muzana umugabo. Baceho nyabuna ntacurinze naje naciye kumbi mukuru wanje. Namuciyeho. Wowe urambaza ibiki? Bitonze ndabacaho. Ubaceho nukuri. None reka tugende. Tugende tuje gufata ku kantu dore n'amasaha aragiye. Amasaha yagiye wa. Tugende. Kamutelefone gica numve ko yitora. Nimba iyi nimero ariyo bampaye. Iciye. Nawe uri kuntelefona ninde wa? Aba ni Abanyafurika. Ayifata. Alo. Alo. Namaki yewe nshuti yanje. Ni amahoro. Ninde tuvugana? Ewe ni Yona. Amakuru. Ni meza nshuti yanje. Urakomeye? Turakomeye. Iminsi myinshi wa. Iminsi myinshi. Cyane. None umeze gute? Naho meze neza nta kibazo. Turashimye. Akazi karagenda. Akazi ni buke nyine ni ubuma guhendahenda. Ino se mu bazungu. Ese uracyatwibuka? Ya no bibagiwe. Gusa nta nimero zanyu nari nkigira. Naje uku narinze kuyishaka. Sinzi ko wari ukitibuka nimba akazi unyibuka ibintu twakoze kera sinzi ko ukwibuka. Akaza nkwibuka wa? Uzi uburyo twakara duharara? Ayobe reka. Uracibuka ikina amayombo. Icyo se nicyo kinini tekereza burya tukicyambara ipataro izindi zarashize. Ipataro imwe. Ajya mu ngeregere gutyo twadukina ariko twarateganye. Yewe tumeze neza nta kibazo. Umuryango umeze gute? Ni ukuri tumeze neza n'abana banje bose ko ari batanu. Uzi ko wabaye umugabo? Nashatse kera. Wewe ejo bundi turi kumwe n'abagera ngo ufite abana batanu bagera mu ndage. None inzega ntakazi. Ni ukubyara ntakazi. Ni sawa kabisa. Oya ndashimye cyane ko mbonye inimero yawe tukaba tuvuganye. Ugize neza wa? Naje ndishimye cyane. Nduzi ugera aho ngaho se. Yewe ejo bundi ndaheruka niwe wampaye nimero yawe. Ari aho barakomeye bose. Mukecuru wawe niwe waguhaye? Iwe? Sinzi ni ukuri nasanze umunsi umwe hasi Frank azangira neza ngo agiye gupfa. Ya ni estoma. Ni estoma ariko ni estoma kitakwizomugira. Nawe azakira nta kibazo, nzamuhereza udufaranga aje kwivuza. Uzazohereza sawa yewe ngawe. Ngahe naje nari muri bureki. Uzoza ryari se? Jewe ko ndategura kuza mu minsi iri imbere. Naramaze no gukatisha. Oya ni karibu cyane, tuzogusa kugutega. Turakwishimiye, turagukumbuye cyane. Nanjye ndabakumbuye ni ukuri, numva nshaka kubabona cyane, nkumbuye na mukecuru amaze igihe yaraje mu Burundi. Noneho ejo bundi nageze mu rugo iwanyu, yewe nsanga mama wawe ni nkaho utubazo ari twinshi mu mutwe. Ati gute rero? Harimo ubwo burwayi nyine, hakabamo n'ikindi njye ari nacyo kigoye, ngo nta mwuzukuru afite. Mukecuru arashaje ba. Ni ukuri biramugoye. Ohe giruze, ni ukuri giruze. Ejo bundi yabonye abanje, ni ukuri yama bo kurira. Ni ukubera nyine adafite umwana muhira ngo bamwe baganire, ariko nta kibazo tuzabana azoboneka. Nanjye ko uzaze kabisa. Sawa sawa, reka Mwega mukorera abandi. Mu kazi k'abandi zongera ejo nzaguhamagara. Sawa sawa, urakoze kutumvugisha nshuti yanje. Sawa sawa, umunsi mwiza wa twese. Yego yego.